ndabashuhuje mwese mu izina rya Yesu kirisite umwami wacu bahaye ikaze muri aka kanya keza ko kumva ijambo ry'imana mbere yuko dusoma ijambo ry'imana reka twiragize imanaimana turagushimiye tugushima ijambo ryawe ryiza wandikishije kugira ngo ridukomeze ritwigishe riduhe kwizera ku rwego ushaka humugisha twese yabage ndetse n'abateze amatwi ijambo ryawe twungukire imbere yawe tubyabaje mu izina rya esu Amen. uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'imana tubona mu gitabo cyo kuva igice cyaho cya cumi na gatanu umurongo wa gatatu handitswe amagambo avuga ngo uwiteka n'intwari mu ntambara uwiteka ryo zina rye twongereho imigani igice cya makumyabiri na kimwe umurongo wa mirongo itatu haravuga ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya uwiteka uyu munsi turi buganire turarebera hamwe ku makosa akomeye ingabo za misiri cyangwa se za yagiputa zakoreye ku nyanja itukura ubwo zakurikiraga ingabo za isirayeli ikosa rya mbere ntabwo bigeze bamenya imbaraga isirayeli yibitseho farawo n'ingabo ze ntabwo bigeze barabukwa ntabwo bigeze bayishurirwa ngo bamenye imbaraga zirinze ubwoko bwa israel twibuke ko ahangaha mu gice cya cumi na kane cyo kuva n'igishoro y'ubushize twarayibonye tubona ko farawo yahagurukanye intwaro zikomeye ahagurukana ibimodoka by'intambara yise amagare y'intambara bigera kuri magana atandatu iyo usomye mu gice cya cumi na kane ubonamo izo nkuru ahagurukana n'abagendera ku mafarashi n'abandi basirikare baje kugarura abisirayeri no kubica uko twasomye ijambo rivuga ngo yari afite gahunda yo kubimarira agahinda no kubanyaga no kubica amakuru rero yahawe bigaragara ko atigeze ahabwa amakuru y'imbaraga bisirayeri bibitseho egypt n'ingabo zayo na farawo bajya gukurikira abisirayeri bari bazi aho bari aho babambye amahema kandi babasanze ahantu bibwiraga ko biri buborohere ku uko bashaka kuko imbere nta nzira yari ihari inyuma farahari yari yashyize amagare ye ibifaru bye intambara ituze abisirayire nk'uko tubisoma mu gice cya cumi na kane umurongo wa cumi yaje rero yizeye ko ari bubagenze uko ashaka ariko ikigaragara nta makuru yari yahawe y'imbaraga ziri muri isirayeri imbaraga isirayeri yibitseho twibuke ko Abisirayeli bava mu gihugu cya giputa hari malayika w'uwiteka wabayoboye akaba inkingi y'umuriro nijoro ku manywa akaba inkingi y'igicu ni nawe watangaga amabwiriza ku bisireri ntabwo rero inzego z'iperereza za farawo zigeze zibona iyi nkingi ngo zimenye uburyo ari witeka intwari mu ntambara ayo makuru ntabwo zari ziyafite ingabo za Farawo bivuze ngo amaso y'abanyagiputa ntabwo yigeze amenya abona asobanukirwa ko israel irinzwe n'imbaraga ziruta cyane iz'abanyagiputa ni nikosa rero rikomeye farawo yaje ataza amakuru yaje nta makuru afite azi azi ko ari bubafate akabagenza uko ashaka ariko yahuye n'akaga gakomeye cyane kuko uwiteka yamweretse ko ari intwari mu ntambara kandi ari imana izi kurwanirira abayizera ikosa rya kabiri ikosa rya kabiri ingabo za ya zakoze ni ukuzana intwaro zose za yagiputa bakazimara mu bubiko bwazo bakazana ingabo za Egiputa zose baje kurwanya abantu b'imana ahangaha ariko hari n'irindi somo twakuramo iyo satani aje kurwanya Abimana yahamagaye aza n'imizi n'imiganda aza wese aranizira ubwe akazana n'abadayimoni akazana n'imbaraga zose kugira ngo arwanye abantu b'imana kubwire ko niba warahagurutse ugacika satani ugakizwa imana igufashe wibikeho imbaraga zikomeye z'imana kubera ko satani akurwanya yivuye inyuma agamije kugusubiza mu gikuta aha rero Farawo yahagurukanye imbaraga zose za giputa aje kugarura Abisirayeli mu giputa abandi ashaka kubica ikosa yakoze ryatumye intwaro ze zose abasirikare be bose ibifaru bye byose birimbukira mu nyanja itukura reka tubisome dusomye kuva igice cyaho cya cumi na kane makumyabiri na kabiri haravuga ngo abe bajya mu nyanja hagati baca nko ku butaka amazi ababera nk’inkike iburyo n'ibumoso abanyegiputa barabakurikira amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bijya mu nyanja hagati bibakurikiye mu gicuku cya nyuma uwiteka yitamuriye mu nkingi y'umuriro n'igicu yitegereza ingabo z'abanyegiputa zicikamo igikuba akura inziga ku magare yabo bituma akururika aruhije cyane abanyegiputa baravugana bati duhunge abisere kuko uwiteka abarengera akarwanya abanyegiputa uwiteka abwira ati rambura ukuboko hejuru y'inyanja amazi asubireyo ajye ku banyegiputa no ku amagare yabo no kubahetswe n'amafarashi babo mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja mu museke inyanja isubizwamo guhurura kwayo abanyagiputa barayihunga uwiteka ku nkumurira abanyagiputa hagati mu nyanja umurongo wa mirongo itatu kiriya gice cya cumi na kane cyo kuva uko niko kuri uwo munsi uwiteka yakirije Abisirayeli abanyegiputa Abisirayeli babona intumbi z'abanyegiputa ku nkombe y'inyanja murongo wa mirongo itatu na rimwe Abisirayeli babona ibikomeye uwiteka yakoresheje imbaraga ze ku banyegiputa ubwo bwoko butinya uwiteka kandi bizera uwiteka n'umugaragu we mose imana ishimwe cyane rumva kwa kuntu satani cyangwa se farawo yahagurukanye imbaraga zose byabaye igihombo kuri we ariko biba intsinzi ku bisirari kuko imbaraga zabarwanyaga ntabwo zongeye kubarwanya zituruka kuri farawo zituruka muri iyo ikosa rya gatatu guca mu nzira imana yaciriye abahamagawe abo yatoranije abo yasize kuba farawo n'ingabo ze baraciye mu nzira imana ikiriye abayizera ni ikosa rikomeye farawo n'ingabo ze bari bakoze iyo dusomye za buri ijana na gatanu wa cumi na gatanu haravuga ngo ati ntimukore kubo nasize ntimugire icyo mutwara abahanuzi banjye urabona ko abisirayeli hano ni abasizwe hano barasizwe n'uwiteka kubona rero imana iciriye inzira abasizwe egypta ingabo za farawo zigashaka guca inzira abasizwe baciyemo bari bakoze ikosa rikomeye dusomye hariya mu kuva igice cyaho cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri na kabiri twari twanasomye ariko twongere tuhasomeye baravuga ngo abiseri bajya mu nyanja hagati baca nko ku butaka usomye ku murongo ukurikiraho baravuga ngo abanyegiputa barabakurikira amafarashi ya farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bijya mu nyanja hagati bibakurikiye ni ikosa rikomeye ntabwo faraba yarakwiriye guca muri iriya nzira imana yaciriye abana b'imana ariko n'uyu munsi birashoboka ko abantu bajya bibaza bakaba se ko imana yaduciriye inzira kuki tujya tubona satani nawe ashyiramo ibirenge hari abantu bajya bakebuka bakabona satani arimo arinjira neza arimo arabakurikira kandi baraciriwe inzira n'imana reka ntabwo urugero umuntu imana ikamubwira ngo nza urugo nzaguha abana nzakubakira urugo ariko yamara kugera mu rugo rwe akabona ibitero by'umwanzi nabyo byinjiye muri urwo rugo imana ikamubwira ngo nzaguha umugisha umugishanda nzaguha ubutunzi ariko no mu butunzi bwe akabona satani arimo arinjira imana iciye inzira y'ubutunzi mu buzima bw'umuntu w'imana cyangwa bw'umwana w'imana ariko yajya kubona akabona muri ubwo butunzi bwe muri izo etaje ze muri izo modoka ze muri muri bizinesi ye akabona satani arimo arinjira satani nta kinya guca mu nzira imana iciye ariko reka mubwire inkuru nziza niba inzira urimo ari imana yayiciye satani azayigwamo Satani azatsindwa ureba twasomye ijambo ubushize mu nyigisho y'ubushize twabonye mu buhanuzi bwa esaya igice cyaho cya mirongo itanu na kane umurongo waho wa cumi na karindwi riratubwira ngo ariko nta ntwari ubacuriye kurwanya izagira iki gutwara kandi ururimi rwose ruzaguhagurukira kukuburanya uzarutsinda ibyo ni nibyo murage w'abagaragu b'Uwiteka kandi uko niko gukiranuka kwabo guturuka guturukaho ni ko uwiteka avuga urumva ashobora gucura ashobora gukora ibintu byo kukurwanya muri iki gice cya mirongo itanu na kane murongo wa cumi na kane ni amasezerano y'abakiranutsi iravuga ngo uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure uzaba kure biteye ubwoba ngo ahari bazaterana urumva bateranye bakoze inama ngo ariko si ibyo uzaba ubateranije ngo nubwo uzaba wese azagwa ari wowe azize urumva satani we azahaguruka azakoresha abakozi be azakoresha amanama azakoresha uburyo bumwe cyangwa ubundi agamije guca mu nzira no kuhemukira mu nzira imana yaciye ariko niba inzira urimo ari imana yayiciye ukabona satana arimo arinjira ni ikosa rikomeye satana arimo akora kandi azayigwamo azayitsindirwamo n'abamukorera bose ikintu cyavuyemo rero hano kuri izi nkuru z'abisirayeri farawo n'ingabo ze barindimukiye muri iyi nyanja twanabisomye twabibonye ntabwo niba uze kubisubiramo ariko uze kubisoma witonze muri kiriya gice cya cumi na kane ntiwayeho umukoro kugira ngo uze kugisoma kigufashe imana rero yarwaniriye abo yaciriye inzira mu gusoza reka nkubwire ibintu byiza byiza biri muri izi nkuru reka nkubwirenda ibintu nka bibiri cyangwa se bitatu icyambere imana yarwanye uru rugamba n'iyo mana yawe niba wizera n'imana y'abizera biba ariyo yavuze ngo n'uwiteka kuva igice cya cumi na karindwi mirongo makumyabiri na gatanu abanyegiputa babonye imana irimo irwana baravuga ngo uwiteka ari kurwanirira abisirayeri akarwanya abanyegiputa cumi na kane makumyabiri na gatanu kuva B haravuga ngo abanyegiputa baravugana bati duhunge abisirayeri kuko uwiteka barengera akarwanya abanyegiputa uwiteka imana wizera imana nizera yitwa uwiteka bayiburayo igice cyaho cya cumi na gatatu murongo w'umunani havuga ngo yesu kirisiti ko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi kazahora iteka ryose mwene data inkuru ya bisireyiri ntabwo abisireyiri aba ngaba imana yarwaniriye ntabwo bakiriho ahubwo impamvu iyi nkuru yanditswe ni ukugira ngo nawe wizera nawe wahagurutse uva mu igiputa mu buryo bw'umwuka ariyo si y'iki gihe ukaba urimo uhura n'ibitero wizere uwiteka wizere uwiteka imana y'abisirayeri bariya nabi igihe cyashize ariko twebwe uyu munsi turabizera turi abana b'imana niyo mpamvu inkuru ishimishije ni uko imana ya isirayeri niyo mana yawe niyo mana nyamana niyo mana mananzima niyo mana yo kwizerwa niba yavuze ngo nuwiteka imana ni cyane ababwiwe aya magambo ntibakiriho barashaje ariko amasezerano yose imana yabwiye abizera ntibiyagira ayawe mu kwizera n'abuzukuruza babo cyangwa se n'urubyaro rwa rwa abariho uyu munsi ubona bamwe baranaretse n'imana ntibakinayizera bamwe ariko abizera abizera nyakuri nibo bana b'imana ni wowe nanjye rero imana ni iyacu uwiteka ni imana yacu kandi ni imana y'ibihe byose iyi ni inkwi uri kubikomeza icya kabiri kuba iyi nyanja itukura ingabo za farawo n'amagare ye yose byaraguyemo ntibiringe ntibyambuke ngo ubifate abari bamaze kwambuka bitwigisha ko iyo duciye mu maraso ya yesu tukezwa muri yorodani y'amaraso ya yesu nta ngabo z'abadayimoni na nkeya nta bitero by'umwanzi na bikeya bishobora kudusubiza mu bubasha bwa satani mu gihe dukomeje kwizera imana no kugendera mu bushake bw'imana paul yandikiye itorero rya rya befeso aravuga ngo imana yabazuranye nawe ibicaranye nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka iyo dukirijwe imana itwinjiza mu ijuru rero niba uri mu ijuru mu buryo bw'umwuka ntabwo satani yakugiraho ububasha iyo nawe ni inkuru nziza iyo uciye muri Yorodani y'amaraso ya yesu nta ngabo ya satani iba igufiteho ububasha abefeso igice cyaho cya kabiri murongo wa gatandatu haravuga ngo nukituzurana nawe itwicaranye nawe mu mwijuru mu buryo bw'umwuka turi muri kirisito yesu cyanyuma humura inzira imana yaciriye abera nubwo satani yashaka kuyinjiramo ariko azayigwamo niba imana yaraguciye iyi nzira komeza uhimbaza imana wibera nkaho gushije ishyano komeza wizera imana komeza ukorere ubushake bw'imana ubundi ureka imana uzarebe uburyo ikurwanirira imana ibahe umugisha mu izina rya yesu nagira ngo dusenge imana kandi dusengere abantu nka babiri birashoboka ko we iyi nkuru wumvise ni nkuru wumvise bwa mbere urashaka ko uva mu Egiputa uva mu isi nawe ugatangira urugendo rwo kwerekeza mu gihugu cy'amasezerano ubwo ni ukwizera umwami Yesu ugakizwa ukinjira muri yorodani y'amaraso ya yesu ugakomeza urugendo rukwinjiza mu bwami bw'imana ni ukwizera rero hanyuma ugakizwa turagusengera birashoboka ko nawe wowe huru mu kirisi tuwarakirijwe uzi imana ariko uri kubona inzira imana yari yaraguciriye Satani arimo ayigabiza nawe turagusengera kandi nawe wizere satani yaratsinzwe yesu yaravuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na yohana igice cya cumi n'icyenda umurongo wa mirongo itatu ariko umusaraba yese yaravuze ngo byose birarangiye mu mubyo yarangije rero harimo no kugutsindira insinzi y'agahebuzo ni iyawe nange nitwizera rero ngira ngo ubere ko yesu yaranesheje ku bwacu imana iguhe umugisha reka dufatanye dusenga imana imana mu izina rya isi kirisitu umwami wacu turagushimira kubw'ijambo ryawe kandi turagushimira ko uri imana iturwanirira mu buzima bwacu bwose dusengeye abera dusengeye ndetse n'umuntu ushaka guhindukira akaguhindukirira weze ubugingo bwe umwakire kandi umufate mu kuboko mukomeze hazagire iherezo ryiza tubyambarira mu izina rya yesu amen birashoboka ko ukeneye inama ushobora kutubona kuri iyi nomero zeru karindwi iminani itatu icyenda gatandatu umunani makumyabiri na kabiri ni nayo tubonekaho kuri za watsapu abakoresha watsapu mushobora kuyitubonaho Imana ibaho umugisha naho uba utaha kumwe na pasitiri claude mpinyimana